kandi ukagenda ukasanga umugore bamuzamuye nta gasuzuguro karimo ntake urumva nkubu wenda umugabo wa speaker simuze ariko niba ufite umuntu umugore uri muri big 5 wo mu Rwanda ntabwo wambwira ngo uwo mugabo ngo yaza akajya kuri umugore ku matama akamubwira ngo ubu ngubu rero nigiye ugutunze cyambere ariko umugabo nawe akabyakira kugaragara n'abagabo natwe biratugora uzi umugore arushije amafaranga umugabo umugabo atangira kugira complexe agatangira kwisuzugura agatangira kwigaya agatangira kumva adashobora gufata ibyemezo umugore yamugira inama ati ugurashaka kunganyisha ko ari wowe ufite amafaranga menshi yewe rwose uwanje niwamubwira ko akinjiza miliyari ku kwezi wenda ndi n'umukiruhuko kizabukuru ko nzamutanga kujyayo nzakomeza mba umutware w'urugo rwanjye tu ajya yazana nyarye mukomere amashyi mubyinirire muvugirize ubuhuha ugomba gukunda umugore wawe ukamukunda ari muto ukanukunda muri ijigija mukunda muri abasaza ugakomeza ukamukunda kurinda upfa buriya hari bene wanyu b'abasireyi kwini babarusha umuntu yaza mbwira ati bariya atashobora gushitura imodoka aho umugore atagira ni gare ahubwo buriya hari ibyo nabonye inshoreke zibarusha mwebwe namwe mufata mwumva mufite muri ba yandurwa umugabo ugomba kuguha keya bariya bo kubera ko bazi ko atari yandurwa keya bayimukamuramo mwebwe rero namwe muzijye kwidukamuramo nyine tujye tuyibaha unkomange unyibutse muri rutari ku gusiba nonge kwasuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mudukurikira mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Rose TV show bayikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi rero nk'ibisanzwe ntagomba ndi ngenyine mu kiganiro bandi kumwe n'umutumirwa wacu twa turi buganire kuri uwo munsi uyu munsi umuntu turi kumwe ntabwo ari ubwa mbere tujye kuganira ni Pastor Antoine Rutayisire Pastor nonge kwayikaze murakoze mumeze neza cyane ubuntu ubibona ndabibona umunsi uko ngiye ngaruka nsanga ari yewe wagira ngo corona ndayirya mwe corona nta kintu yabatwaye nicaye mu rugo nk'igikoma numvise abagabo bavuga ngo ngo igikoma nicaye mu rugo nk'igikoma ndabyibuka warakinywese koko aho ngewe n'ubundi nsanzwe nk'inkwa ntabwo ari ibintu abantu yeze ko ntari abagabo banywa inzoga niwe batamwa igikoma nabo abatamwe abanywa inzoga nibo batazi nawe ngewe rwose nta n'igisebo mbonamo nta n'ikimwaro si byo igikoma kiranaryo ni uko bajya babicamo imigani ngira ngo barimo gutebya ngo umugabo umwe igikoma ntamenya igikoma mu nzu ngo ntamenye iki ngo ntamenye igikomye mu nzu igikomye mu nzu ibyo bari ni abatabizi bicwa no kutabimenya ntabwo baramenya ibanga ntabwo baramenya ibanga buriya n'ubundi aho ugenda wari byo tuganiraho naho igikomye mu nzu se ntabwo giterwa n'ikiri mu ibondo giterwa n'ikiri mu mutima turibuze kuza kubigeraho rero Pastor tugize imana yo kongera kubakira kuri Host TV show nagira ngo n'ubundi nk'uko mwari musanzwe mujya mudutangirira ikiganiro dutangire muturagize imana ndetse n'abagiye kugikurikira yego turagushimye mwamana yacu duhora tugusaba ngo turinde amagambo y'impfabusa amagambo y'amatakaragasi amagambo y'imburamumaro reka n'iki kiganiro buri jambo ryose buri interuro yacyo ize kuza irimo ubuzima irimo inyongera agaciro mu buzima bw'abantu bumva iki kiganiro kandi umwuka wawe yarayobora byose kuko akenshi iyo tuvuga nk'abantu ariko wowe ubuze abazumva iki kiganiro uzi ibyo bakeneye uzi ibyo wifuza reka ikiganiro kibe igisubizo cy'abantu benshi kandi ugikoreshe kugira ngo wiheshe icyubahiro kugira ngo ubwoko bwawe umugisha mu buryo bwose mu bintu byose ikiganiro kizaba umugisha mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen murakoze cyane yego nk'uko rero nari nabibabwiye ngo nabibasabye nifuza ko tuzakorana kino kiganiro nari nifuje ko tuzaganira ku ngingo ivuga ngo cyangwa se ku nsanganyamatsiko ivuga umugabo mwiza umugabo mwiza ni ryari umuntu witwa ko ari umugabo mwiza bo hari igihe umuntu umwe yigeze asanga Yesu aramubwira ati mwigisha mwiza nkora iki ngo ndaguhe ubugingo bw'iteka aramubwira ati nta mwiza uriho uretse imana ngewe nawomera
iyo akenshi ikibazo muri no minsi wonda nabitindaho cyane cyane kubera ko abantu benshi ntabwo bajye batekereza ngo wumve yuko kugira ngo ibintu bibe byiza ugomba kugaruramo Imana. Yego. Ibintu bitarimo Imana bishobora kuba byiza mu buryo bw'abantu. Abantu bajya bavuga ngo 666 mu Yohana ntabwo muhere mbwiye ngo ni umubare w'umuntu. Yego. Ni perfection iburwaho. Kugira ngo ibe perfection yuzuye. Ni umubare w'umuntu. Yego. Umugabo mwiza udafite Imana ashobora kuba mwiza. Yego. Ariko akagarukira hafi. Rero umugabo mwiza reka manze mpere kuri icyo kintu cy'umugabo uri mu murongo w'umugambi w'Imana ukora iby'Imana ivuga umugabo agomba gukora. Yego. Uwo mugabo ni uwe ukora ibyo bintu Imana iri mu murongo Imana ivuga gukora n'ibihe. Uyu mugabo rero nge nuko ikiganiro cyo ngiye kugihindura publicite. Mu minsi ishize abagabo hano twaricaye tugira umuryango witwa Fathers Union. Turabwira ko mureke turebe portrait y'umugabo uko Imana imushaka. Hanyuma dukora igitabo twise umugabo mu mugambi w'Imana. Aha rero habamo wenda twagenda tubiganiraho si nuko nashatse kukifashisha gusaba. Kubanza kumva ngo umugabo mubihe mu mpinduka zibihe kuko burya agaciro k'umugabo kagiye gahinduka ndetse n'umugabo mwiza akagenda ahuzwa n'ibihe reka nkwe nk'urugero hari igihe wakubwiraga ngo umugabo mwiza nuhahira urugo umugabo uhaha rwose agahahira urugo noneho bigeze aho muri kino gihe tugezemo haza abagore bahawe agaciro bize bakora noneho abagore batangira guhaha bituruta bikubwira ngo niba mu mutwe wawe warashyizemo ko umugabo mwiza aruhahira urugo yego umunsi umugore azaza agahaha kumurusha wa mugabo agaciro ke kazabura basanga hari umukozi w'Imana akunda kuvuga ngo umugabo ni umuhigi w'urugo ngo araruhigira ngo ugende ngo rero buriya umugabo ashobora guhiga akazana urukwavu yego umugore akazana imbogo ko twese dusigaye duhiga cyane kandi ukagenda ukasanga umugore bamuzamuye nta gasuzuguro karimo ntake yego urumva nkubu wenda umugabo wa speaker simuze ariko niba ufite umuntu umugore uri muri big 5 wo mu Rwanda ntabwo wambwira ngo uwo mugabo ngo yaza akajya akora umugore ku matama akamubwira ngo ubu ngubu rero nigiye ugutunze ubu muri kino gihe definition z'agaciro k'umugabo yego zarahindutse niyo mpamvu nabanjijemo Imana kuko burya imbere Imana ire mu mugabo n'umugore yaravuze ngo mu ishusho yayo niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye ndo ngubikubwira ngo ubundi depart definition y'umugabo ntiyagombaga gushingira ku byo yinjiza n'ibyo umugore yinjiza cyangwa atinjiza yego hari agaciro karemano umugabo yifitemo ko ari mu mushoho y'Imana n'umugore akari mu mushoho y'Imana Imana yarabaringanije noneho dutangire turebe noneho uyu mugabo ufite agaciro kadahindurwa n'ibihe kuko hari igihe umugabo yabaga yarafite agaciro kava mu mbaraga z'umubiri kubera ko birasaba kwasi inkwi birasaba kurwana urugamba none n'abakobwa basigaye batwara indege z'intambara so ntabwo ushobora kubwira abantu ngo nigiye urinda igihugu n'abakobwa basigaye bakirina so wa mugabo udefiniswa n'imbaraga z'umubiri udefiniswa ni kofi mbese uhabwa agaciro ni kofi agahabwa agaciro n'imbaraga z'umubiri uwo nguwo igihe cye cyararangiye so igihe turimo kirasaba kongera gushaka ngo ariko umugabo mwiza n'umeze ati niho rero Imana izamo kuko iyo witegereje neza umugabo ahabwa agaciro n'inshingano Imana yamuhaye yego kandi ikintu gitangaje muri izo nyizo twavuze ubundi abantu bahereho biha agaciro ntabwo Imana yazishyizemo ntabwo Imana yigeze ivuga ngo umugabo azahabwa agaciro nuko arusha umugore imbaraga azahabwa agaciro nuko ari utunga urugo oya hari ibindi Imana yamuremeye ibyo ngibyo ni ibintu abantu twiremeye twishyiriye hanze biba ni ibihimbano by'abantu niyo mpamvu ubona binayoyoka bigahitana n'ibihe ntabwo ari byo Imana yashyizeho yego so rero inshingano ya mbere y'umugabo so umugabo mwiza reka duhere ku cyo Imana yise umugabo yego umugabo ni umutwe w'urugo nubwo hari abagore bakorera amafaranga menshi nubwo hari abagore bize kurusha abagabo Imana yavuga ngo uyu mugabo ni umutwe w'urugo kubera ko burya institution zose zigomba kugira uzikuriye mu buryo bw'Imana ho ukuriye urugo ni umugabo hari ubwo abantu bagwira ngo se ngo umugore ntiyakurira urugo yarukurira ariko
igihe umugabo yagize ibibazo igihe umugabo adahari cyangwa igihe umugabo yataye inshingano ariko ubundi umugabo uzi inshingano ze zo kuba umutwe w'urugo niyo umugore wawe yaba ahembwa niyo yaba ategeka n'igihugu icyo gihe mu rugo rwanyu umugabo ahabwa agaciro akaba umutwe w'urugo hakitwa kwa kanaka urabizi hari n'ubu ngo bijya biba n'ikibazo uzi muri kino gihe ushobora kuba uri nk'umugabo wa meya cyangwa wa guverineri cyangwa uri umugabo wa ministeri runaka cyangwa wa depite runaka bakwandika invitation ngo madamu na bwana abagabo umwe bakumva rwose ariko abo banditse invitation niyo hanze yego ariko ukurikije umuco w'ikinyarwanda baravuga ngo hariya ni kwa Rutayisire niyo umugore wanjye yaba ari depite niyo umugore wanjye yaba ari ministeri baravuga ngo hariya ni kwa Rutayisire ndetse abagore basigaye banabigira neza uretse ko giye ntanabyitaho cyane bagafata amazina y'abagabo yego birya ni nakantu keza gasubiza wa mugabo kumwumvisha ngo nubwo nkurusha umushahara ariko ndemera ko uri umutware w'urugo yego kuko ni imana niko yabikoze mbona ariko abantu basigaye babibyiganira ngo ariko n'umugore yabo umutware ngo yabo umutwe abana ariko ibyo yamuba kuko simbihakana yego yamuba igihe umugabo adahari yamuba igihe umugabo adafite ubushobozi yanamuba igihe umugabo yanze gusoza inshingano yego ibyo ngibyo rwose ni ibintu bisanzwe kuburiya rero kuba umutwe w'urugo nabyo ni ibintu biharanirwa uyu mugabo ugiye kuba umutwe w'urugo ntabwo ari umutwe w'urugo gusa kubera ko yambara ipantaro mu yandi magambo kuko ari umugabo hari inshingano asohoza izo rero reka tubanze tugaruke inyuma Paulo yandikiye abantu bo muri Efeso ni naho duhera iyo ntuza icyo kigereranyo aravuga ngo bagabo ngo oya bagore mwubaha abagabo banyu nk'uko itorero ryubaha Kristo ngo ko umugabo niwe mutwe noneho ariko uwo mutwe uhinduka umutwe kubera ko usohoza inshingano mu buhe buryo baravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryishyire ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari bivuga ngo ni ubutware merite ni ubutware buruhirwa bukorerwa ntabwo ari ubutware kubera ko ntabwo mba umutware kuko nambaye ipantaro nta nubwo mba umutware kuko mfite imbaraga z'umubiri ushobora gukubita umugore oya mba umutware kuko ndi umutwe hari ibyo ngomba gukorodana mu rugo rwanjye nkamenya ngo uru rugo ni urwanjye hari inshingano rufitemo izo nshingano rero nazo ziri sipesifike muri bibiliya inshingano ya mbere umugabo agomba kuba umuyobozi w'urugo hari ibintu tutajya dukora nko gukora igenamigambi ry'urugo umugore ashobora kwinjiza amafaranga menshi ashobora kugera gute ariko ashobora kwicarana n'umugore wanjye akanandusha n'ibitekerezo nk'uko burya no mu bakozi nshobora kuyobora inama y'abakozi kandi harimo abakozi bandusha ibitekerezo kuri icyo kintu si ngombwa ko mba ndi expert wa comptabilité kugira ngo nyobore ikigo iyo ngeze ku by'amafaranga ambwira ko ntabure ibintu twabikora dute ariko ni njye uyoboye inama so bikubwira ngo n'umugabo nuko bimeze agomba ni ushinzwe gahunda ni ushinzwe umurongo ni ushinzwe iterambere ni ushinzwe gukoresha inama z'urugo rwe akabyiyumvamo mwazanabyara n'abana n'ugwenda nyina wabo nyina ashobora kuba kurusha amafaranga ari nawe ubarihirira amafaranga abitanga iyo aguhaye agaciro abana barakomeza bakakubaha nka papa iyo akakwambuye nyine ubwo ntibazanamenye yuko wenda ari na mama wishyura cyangwa akagira ngo niba undi buriya ikintu cyiza iyo mwatangiye kare nk'ubu na madamu dufite konti imwe abana bacu ntibazayo mpembwa ntibazayahembwa mwese nta n'umwe ufite indi ku mpande reka da iyo bivuga ngo rero iyo umwana avuze ati dadi ati uko nkeneye amafaranga ya nayo ntabwo nyina amubwira ngo ariko kuki atayigiye ubaza ngo kandi oya babajije dadi cyangwa arababwira ati mubaze dadi buriya abagore namwe mugomba kwiga guha abagabo banyu agaciro niba ari umugabo wihesheje agaciro mukaba mwumvikana mupangira hamwe mukora bajeti hamwe icyo gihe rwose umugabo yiha agaciro abana bo akavuga ati mubwire dadi abaha amafaranga tuyishe nimubaze dadi ibintu mubaze dadi ntibanamenye ko ntibanarabukwe rwose ko umugore ashobora kuba afite amafaranga kurusha umugabo icyo ni ikintu gikomeye cyane cya mbere ariko umugabo nawe akabyakira kugaragara n'abagabo natwe biratugora uzi iyo umugore yarushije amafaranga umugabo
umugabo atangira kugira complexe, agatangira kwisuzugura, agatangira kwigaya, agatangira kumva adashobora gufata ibyemezo. Umugore yamugira inama ati urashaka kunganisha ko ari wowe ufite amafaranga menshi. Ugiye rwose uwanje ni wamubwira ko akinjiza miliyari ku kwezi. Wenda ndi n'umukiruhuko kizabukuru ko nzamutanga kujyayo. Nzakomeza mbe umutware w'urugo rwanjye tu. Ntajya yazana nyarye mukomere amashyi mubyinirire muvugirize ubuhuha. Nkora inshingano zanjye kuko muri inshingano zanjye harimo n'igituma umugore akuba turaza kuyigeraho. Icya mbere ikintu cyitwa umugabo nk'umurinzi w'urugo rwe. Yego. Iyo niyo nshingano ya kabiri. Ndongo muri za nshingano zose zo kuba umutwe w'urugo uzarebe nka perezida w'igihugu. Iyo habaye umutekano muke abaturage bibaza ngo ariko perezida. Yego. So niba ndi umutware w'urugo rwanjye kimwe mu bintu nshinzwe. Ngomba kurinda amakimbirane mu rugo rwanjye. Amakimbirane. Kurinda amakimbirane. So icya mbere si jye uzayaza. Ntabwo wagombye kuzana amakimbirane mu rugo uri umugabo. Yego. Ariko ugomba no kurinda n'abayazana ukavuga uti aha. Hano ibyo ngibyo ntibihaba. Nge nshinzwe defense y'urugo rwanjye. Wow. Uzarebe burya no ubukerano mu Kinyarwanda. Umugabo yaryamaga ku rwuririro. Nibuze uko inzu z'Ikinyarwanda zabaga zubatse, abantu bakaza bakinjira mu kirambi bajya ku buriri. Iteka ryose mbere yo kujya ku buriri bw'umugabo. Yego. Habagaho hari intagara ibamo icumurye. Eh. Hakabamo n'imyambi ye hafi aho n'umuheto. Byabaga biri aho ngaho ku buryo ikintu cyakomaga hanze. Yamanukaga ku buriri agafata icumurye agahagarara ku rugo rwe. Niyo mpamvu yaryamaga ku rwuririro. Kugira ngo ataza kujya gusimbuka umugore ajya kudefanda urugo. Umugabo niwe waryamaga ku rwuririro kugira ngo nibije byose abe ari we bitungukiraho. Iyo umugabo yagendanaga n'umugore yamushyiraga imbere. Bivuga ngo ndahagarara nihagira ikiduturuka inyuma aba ari jyewe giheraho. Igituruka imbere cyo ndaba nkireba kirahura nanjye. Umugabo agomba guhorana icyo kintu cyo kumva agomba kurinda urugo rwe. Akarurinda amakimbirane. Uwo ni umugabo uzi inshingano ze. Akarurinda impagarara. Karurinda amakimbirane ava ku mpande zose cyane cyane avi wanyu. Yego. Wenda sinzi niba hari ikindi kibazo ushaka kumbazaho. Hari n'izindi nshingano nyinshi nyine ndi bugende nkubwira. Kuri iyo ngiyo y'amakimbirane nari mbese nibaza wa mugani ukuntu amakimbirane yo ntabwo nari nzi ko ari abagabo bashinzwe kuyarinda. Wowe nubona urugo rumeze uzarebe nko kwa Adamu na Eva bariye urubuto rubujijwe. Imana yari ibizi neza yuko Eva ari we warusorumye. Yego. Ariko ntabwo yabajije vu. Yaraje ambwira Adamu. Iyi kafu ya wakakavuduruvayo. Yego. Uko kubundabunda mwihisha munsi y'ibihuru. Ntabwo ari urubuto nakubujije. Ntabwo ari jyewe n'uriya mugore Imana. Urumva Imana yo izi uwibaza. Yego. Kandi n'uno munsi niko bimeze. Amakimbirane niyo iyo yatombotse mu rugo. Imana izabaza aya makimbirane yagiye gukurira mu rugo rwawe urebaye. Ni ukuvuga umugabo ashatse amakimbirane ntiyaza mu rugo rwe. Umugore amubereye mubi akamunaniriza akagira oya umugore ashobora kuzana amakimbirane ariko ushinzwe kuyabuza. Yego. Bivuga iki? Amakimbirane yaje ndabona umugore arimo gutera amahane jyewe nshinzwe kumubwira ngo mada ungiriye neza wagabanya aya makimbirane. Ariko umugabo ubundi ni ushinzwe kumekinga shua ku rugo rwe rutabamo amakimbirane. Mu yandi magambo yaravuga ngo nibura hari abantu bibiri bavuga ngo murwanye uruhande iyo washobokera. Yego. Mubane n'abantu bose amahoro. Murwanye uruhande nibura mugabo buza amakimbirane. None se pastor ubwo aho ngaho tukiri kuri aya makimbirane hari ikindi kibazo nifuza kukubazaho. Ni ukuvuga urabona kenshi bajya bavuga ngo umugore mwiza yubaka urugo rwe. Akarurinda gusenyuka. Undi akarusenya. Noneho ubwo ni ukuvuga umugabo mwiza nawe ashobora gutuma ashobora kurinda ayo makimbirane ku buryo ari buze kuza kurinda urugo rwe gusenyuka akarugira paradizo. Oya iyo uba urimo kumbaza ku by'abagore nabyo nari kukubwira. Kuko nk'icyo ngicyo cy'amakimbirane uzasome neza. Umuntu wanditse ku bagore cyane nabi ni Salomo. Ariko nasubiye inyuma ngiye gusesengura nsanga ntabwo Salomo yari afitanye ikibazo n'abagore. Yari afitanye ikibazo n'ubwoko bumwe bw'abagore. Abagore b'ingare. Abagore b'abanyamahane. Abagore bavuga badaceceka. Rero uri kubwira ngo iyo ni type y'abagore batajya imbizi n'abagabo. Ariko ubundi ni umurimo w'abagabo kurinda amakimbirane mu rugo. Ariko n'abagore babigiramo uruhare kuko burya nubona abantu barwana
ari babiri bombi baba babigizemo uruhare. Hari uwatangiye intambara ariko hari n'uwatumye ikomeza. Ntacyo twakomeza noneho. So umurinzi w'urugo rwe. Ikindi ni ikintu cyitwa kuba umutambyi w'urugo rwawe. Buriya no mu mico ya kera traditionneri abagabo nibo bari bashinzwe ubuzima bwo mu mwuka. Nibo bazanaga abapfumu, nibo babandishwaga ingo zabo. Simbabwira ngo muzasubire kubikora kuko ubu turasenga. Ariko ikibazo uzabona gikomeye muri kino gihe. Bibiliya mu rwandiko rwandikiwe abaheburayo baravuga ngo umukuru niwe uhesha umugisha umutoya. Bikubwira ngo iyo umugore yatangiye kuba ari we usengera urugo, burya hejuru mu ijuru mu maso y'Imana aba yatangiye gusumba umugabo. Noneho uzitegereza urebe muri kino gihe ingo nyinshi, abagabo benshi babaye babana n'ubumuga bwo kutavuga imbere y'Imana, ariko bazi kuvuga hanze, bazi kuvuga imisango, bazi kuvuga mu tubari, bazi kuvuga mu bukwe, bazi kuvuga mu masomo, ariko bageze imbere y'Imana agapfukamunwa. Bikubwira ngo iyi nshingano yo yaratakaye pe. Iyi nshingano yo numva kenshi bashyira ku bagore. Umugore ngo niwe usengera urugo. Ahubwo iryo ni ikosa rikomeye mu buryo bw'umwuka, kuko Bibiliya iravuga ngo usengera urugo niwe uruhesha umugisha. Iyo umugore yatangiye kuba ari usengera urugo, ubwo aba yabaye superior ku mugabo, aba yambaye igishura cy'ubutambyi bw'urwo rugo. Nureba muri Bibiliya ahantu hose Imana iravuga ngo abagabo, yewe n'imivumo n'ibindi byose biza kubana, Imana iravuga ngo nzahora abana gukiranirwa kwa basi. Bivuga ngo umugabo niwe ushinzwe kuzana culture no kuyireberera y'urugo. Niwe uvuga, ntibivuga ko umugore adasenga, ahubwo ibi ni ukwibutsa umugabo inshingano zo kuvuga ngo mu rugo wagombye gutwara ifumba y'ubutambyi, akaba ari wibutsa abantu b'iwawe gusenga, ukanabumbura n'umunwa bakakumva basengera. Ariko ziburya iyo umubyeyi avuze isengesho cyane cyane ari papa, karambika ikiganza ku cyana cy'igisore kigiye muri universite cyangwa kigiye gukina umupira ahantu, yumva hari ikindi kintu. Hari burya anointing y'Imana, amavuta y'Imana, abantu barayumva. Iyo umubyeyi asenga, mama ashobora kugusengera, ariko iyo papa agusengera, umwana atangira kubata, ariko ibintu na papa yashyizemo imbaraga bigomba kuba bikomeye. Imana rero umugabo niwe umutambyi w'urugo, nta ubishaka utabishaka muri Bibiliya niko bikoze. N'abagore barasenga, ariko umugabo iyo wabaye umutware ugomba no kuyobora n'ibyo ngibyo. Iyo ni inshingano y'umugabo mwiza, akaba umutambyi w'urugo rwe, akarusengera. Akenshi rero ibi ngibi usanga abantu batabyita nk'iki ngiki, iyo nshingano yo kuba umutambyi w'urugo rwawe, ahantu umva itaremereye cyane, ariko burya mu maso y'Imana iraremereye. Kuko iby'Imana yagushinze ni byo izakubaza. Hanyuma tukagaruka noneho tukagaruka ku nshingano zisanzwe. Iki ni ikintu mu nshingano z'umugabo mwiza tubona muri Bibiliya, ni umukunzi w'umugore we. Umukunzi gukunda umugore wawe mugatangira mukiri batoya nk'uko mungana mukazageza mu busaza mufite imvi nkanjye. Ukunda umugore wawe ukamukunda, uwanjye nuko adahari uyu munsi nyine twari ubutaha uzaza hari. Hanyuma tukubwire nyine, ugomba gukunda umugore wawe ukamukunda ari muto, ukamukunda muri ijigija, mukunda muri abasaza, ugakomeza ukamukunda kurinda upfa. So imwe mu nshingano z'umugabo mwiza ni umukunzi w'umugore we. Iyo ntabwo ijya itsinda abantu, ntitsinda abagabo benshi. Ntabwo mbizi, ariko ndabibona yuko ibatsinda. Kubera ko buriya abagore bakunda gukundwa. Kandi burya ibintu byose hari ikintu muri ekonomi bagita the law of diminishing returns. Iyo umuntu umuhaye ikintu kigera aho kumva ari gike. Ushobora kumukunda ajya kugira ati ariko ndumva warenzaho. Ukarenzaho noneho bituma iteka ryose nyine ahora afite inzara n'inyota, nk'uko duhora dufite inzara n'inyota yo kurya no kunywa n'urukundo, buryo ruhorana inzara. Abagabo burya kubera ko twebwe ibintu byacu ntabwo bizamo gukundwa cyane, kereka bamwe na bamwe b'abasantimentari, ntabwo tubimenye yuko abantu bahora bakeneye gukundwa.
ntagukunda none ugasanga harana yera kumugira ati ubwo kwina ugumva kucyumva ntagukunda igihe nakabikubwira ubu nturabiharuka so abagore bashaka ngo bakunde ubibereke ubibabwire bihoreho ubuse ngiye nuko nange kuba nti namwe mu myaka yanyu numva mukibivuga gusa aho mu myaka rikari kuzashaka ikiganiro ndi hamwe na madamu hanyuma wenda wari cyo uzaza ubazeho icyo kintu cyo kintu nshaka kuzababaza cyambere ngirango kuko muri imyaka ahubwo nibwo biba bikomeye cyane umuntu abatangiye gusaza asigaye afite doubts niba ukibona ko ari mwiza kandi atangiye gusaza bakenera ko nyine ubiramforuse ukabisubiramo nuko Hari abantu benshi cyane rero baba abagabo cyane cyane iyo nshingano yo kuvuga ngo kumukunzi w'umugore we kumukunzi w'umugore we akibwira ko wenda yabikoze nk'uko bikwiriye ariko uriya njye mbibona niyo naganira n'abagabo abagabo twebwe tugira mindset tugira imitekerereze igana ku bifite umumaro ibyo bita utilitarian mind kuvuga ngo iyo umugore namuhaye inzu nkamuha amafaranga ku buryo adasonza mbese yaba ari na menshi nkamugurira imodoka nkamuha na konti namuha amahoro nigire mu byo nshaka ariko nyamwira ngo ariko ubundi uriya mukobwa azi wawe ntabwo yaraje gushaka inzu nta nubwo yaraje gushaka imodoka nta nubwo yaraje gushaka amafaranga ashobora no kuba yaravuye mu rugo rufite iziruti zawe yaje aje gushaka wowe so wowe ni wowe ashaka ba wowe umwegere abone wowe yaje gushaka ngo ndibuka inkuru ngo umugore umwegeze kwahukana noneho rero umugabo aza gucyura umugabo abwira abantu atumva mubwira uyu mugore atwara ibyo ashaka byose ampa amahoro umugore abwira ati uyu mugabo yavuze ngo ntware ibyo nshaka byose umugabo ati rwose utware ibyo ushaka byose ariko umpa amahoro aragenda aramufata aramubwira ati umva nta bindi nshaka ni wowe ngwino tugende n'ibindi rero buriya abagabo bazi gutanga ibintu ariko ntibazi kwitanga konti rero mba ku bagore abagore we icyo atanga ni we umugore ushobora kumuririmbira ukamubwira uko umukunda akaza gukurikiye bo baritanga abagabo rero twebwe dutanga ibintu niho habona dutanga amagifti tugatanga amafaranga tugatanga imodoka umuntu agruza akaba yaguha imodoka yego buriya hari bene wanyu b'abasireyi queen babarusha umuntu yaza ambwira ati bariya atashobora gushitura imodoka aho umugore atagira ni gare ni ubuhanga bwabo byo singe abagabo kurekura imodoka ashobora kuyirekura yego ariko kurekura umutima we kurekura igihe cye kurekura presence biramugora kuko aba iteka ryose umutima w'ubutembo ujya mu bifite umumaro akumva ko bene ibyo bintu byo kwicara n'umugore ari uguta igihe uzabona niyo mpamvu urya abagabo n'amasengesho arabagora yego kwawumva ibintu ariko se amasengesho ni ngombwa ibintu byo kwicara abantu bakavuga amagambo ngo barabwira imana ntabwo uzabona abagabo benshi bakunda kujya mu masengesho kubera iki bawumva ari uguta igihe yego bawumva ko igifite umumaro ni kujya hari hanze nkakora nka umugore nkaza nkamuhinzu nkamuhasaro nkamuhiki bakibagirwa yuko hari akantu nigeze gusoma abagore bamwe uziko Salomo yabanditseho ibintu bibi nkuko nigeze kuvuga bakoze icyo bitaga droit de réponse baravuga hari umwe wanditse akantu kavuga ngo kugira umugabo guha byose ngo ariko ntaguha umutima we n'umwanya we ngo birutwa n'utagira icyo aguha ngo ariko ibyo mufite byose mukabishaka na mwarangiza mukicara mukabisangira bikubwira ngo ku bagore quality time kumwicara iruhande kuganira kumubwira umutoma bimurutira oya ntibimurutira bya bintu oya byongera uburyohe muri bya bintu nibyo abaroma kera bitaga ngo ni utilite duruce ngo ni ugufata ibifite umumaro ukongeraho ibiryoshye umugore arashaka ngo umuhe ibintu biri utile bifite umumaro ariko umwongerereho n'agasukari umuhe quality time umuhe care umuhe umutoma umuhe bene nk'ibyo rwose none ko abagabo batabikora rero biba birengagije inshingano ntabwo ari kuzirengagiza buriya ikibazo cy'abagabo ngira ngo abagore mukwiye kuzacyumva ntabwo bibaza mu spontane uyo ntabwo bihita bimuzamo ahubwo buriya aribyo nabonye
inshoreke zibarusha mwebwe namwe mufata mwumva mufite muri ba yandurwa umugabo ugomba kuguha keya bari yabo kwera ko bazi ko tari yandurwa keya bayimukamuramo mwebwe rero namwe muzije kwidukamura mu nyine tujye tuyibaha unkomanje unyibutse muri rutari ku gusiba kucyuba wicaye kure ariko wanyicaye iruhande ukanafata ku rutugu buhoro buhoro burya n'umporesha antrenoma nzagera aho bifate ngira nange ntangire kubiryoherwa uziko burya hari ikintu abantu batazi kugenda wicarana n'umugore wawe nyine ukamuhiyokeya ukamukoraho ukagira gute ugeraho nawe ukumva hari ikintu biguteramo nawe ugatangira kukuryohera nawe ariko buriya namwe muzije kubiba bibamo hanyuma muzabibasarura ariko reka ngira gucyo tugigarukiriza aho icyo ngicyo ubwo abagomba kumva babyumvise icyo bagomba gukora none se muri izo nshingano zindi muri ibyo bintu biranga umugabo mwiza reka ntabwo turarangiza ariko turabirangiza yewe kereka tubare ibyo dukomereza ikindi ni umugabo nk'umurezi w'abana be ntabwo mvuga nko abagabo benshi bitiranije kwiga n'uburezi yego nako sinabagabo bonyine na abantu bejo zumve dufite ministeri bita ministeri y'uburezi ubira ntego uri mwitiranije ibintu iriya ni ministeri y'amashuri uburezi burenze imibare na fizike na shimi na n'ikinyarwanda n'igifaransa n'icyongereza uburezi habamo n'indangagaciro ubona zira ndangagaciro bandika ku mashuri indangagaciro na kirazira hari n'igihe ujya ku ishuri ugasanga n'abarimu bwawe ntibazubahiriza hari n'igihe bazandika no ku mirenge no mu karere ukinjira mu murenge handitseho ngo indangagaciro zacu umurimo unoze ibiki byose wagira ngo za ndangagaciro bavugaga hari ahantu nigeze kujya mu murenge umwe nari ngiye ku hari ibyangombwa nari ngiye gushakayo ngerayo ku wa mbere cyangombwa cyari kinahari barakinyereka ko gihari barambwira ati ariko hari undi udahari uzagaruke ndagaruka umunsi bampaye nsanga wa wundi arahari ariko abakibitse bo ntibahari mbese nakibonye nsubiyeho ubwa gatatu hanyuma ndababwira ariko se umurimo unoze umurimo wihuta ko ndeba ahangaha ko ndeba uyu ushobora kuba utihuta cyane kubera iki dushobora kwandika indangagaciro ariko iyo tuvuze ngo umugabo umurezi w'urugo rwe ikintu cya mbere agomba kuba agomba kuba icyitegererezo cy'abana be ku buryo ikintu cya mbere abana babona ni imyitwarire yawe ukaba icyitegererezo ukamodoringa mbese ugashushanya izo ndangagaciro uvuga niba ubwira abana ngo ntimukavuge mutongana ugakora uko ushoboye ntibazakubona utonga niba ugiye kubwira umuntu ukamubwira neza ukamusobanurira icyo yakosheje ukamwereka uburyo agikosora ariko ntutongane icyo gihe bazavuga ati ariko hano ntabwo turumva dadi atongana kandi yatubwiye ko gutongana bitari ngombwa bibabwire icya kabiri umurezi w'abana bawe ugomba kugira indangagaciro zizwi urugo rwawe nk'umutware warwo ukaba ufite indangagaciro z'urugo abantu bakamenya ngo kwa Rutayisire hari izi ndangagaciro hari ibintu bihakorerwa hari n'ibitahakorerwa nta muntu umwe itabi wanjye niyo waza uri umunywi w'itabi ndavuga nti sosori wihangane uze kuri mutashye ntabwo uri burinywere hano kindi umupasitori nta nzoga igiza mu rugo iwawe hari abantu bakubwira ngo ariko ngo haba poli ngo abantu oya niba ashaka kunywa inzoga aze kuyinywa avuye iwanjye ariko ubwo ndavuga iby'iwanjye simvuga ko ariko bigomba kumera mu ngo zose iwanjye birabujijwe kuvuga uzamuhijwe hari n'umushyitsi wigeze kuza sinzi ibintu yagize abana barambwira ati ariko witonde ubwo adada ari hano ibyo kuzamura amajwi bimanuye kuko oda wayizi biraza kuba ngo no ngo ntabwo mugomba kumbuza kuvuga ngo ibi ndabwira nti ngo ngwiki ngirira neza umanurijwe kuko hano iyo dufite ibyo dusobanura tubisobanura tutazamuhijwe akomeje gutera amande ndabwira nti wazinga bagaje ukambwira ha kuko udashaka kugendera ku ndangagaciro z'iwanjye mviro cyoroshye gutyo arivumbura hari n'umushyitsi w'umunyamahanga azinga ivarisi aragenda yicara muri jaride ndamureba yaze uyu buriya arumva ari rero bikubwira ngo ba icyitegererezo kandi indangagaciro zawe uzisiperi uzivuge
abana bazimenye bamenye ibyo wemera uyu nicarana nabo hari giye twicarana abahungu banje n'abakobwa tukajimpaka yego nkabwira nkabwira indangagaciro z'umuturage ukunda igihugu bakambwira ibintu hari urubyiruko rurimo muri kiro giye bakubwira ngo nta byiza biri zabo biba mu Rwanda ngo Rwanda ngo nta ntabwo naba narakubyaye ngo umbwire ko nta kiza uri umunyarwanda niba hari nibidahari ugomba kubishaka yego ukabishyiramo ibidahari ukabishyiramo ariko wimbwira ngo ngo hano ngo nta ubwo nta gihari ubwo wabonye ko nta gihari kihashyire cyangwa haranira kuzakihashyira yego ariko wari ko impaye zo negativities uze urabizi hari giye abantu bicara bagakritika bagasenya bose ko wakrititse uwashyize miki ugomba kwigisha abana bawe kugira iyo mitekerereze mizima imibanire mizima imyumvire mizima n'imikorere n'imyigire ukabigira ibyawe hari abana bamwe wenda ndaguha urugero hari abana bamwe ugenda akajya mu ishuri akabidebe none kubera ko umubyeyi afite ubushobozi ngo byo ntibikuvune ngo nunanirwa muri excel ngo nzakujyana muri Riviera we ngo Riviera niba gutera muhane ngo nzakujyana Green Hills ngo nibyanga nzakujyana muri Kenya uwo mwana wamwishe wamugize idebe mwigishe kuba resilient kumenya gushinga iryinyo kurindi umubwire uti niba utabona amanota hano bazagusibiza kandi uzasibira ariko hari ababyeyi bakubwira ngo umwana wanjye ntiyasibira okay mubuze gusibira uzasarura umusaruro mubi w'umunebwe ejo hazaza umugabo agomba kuba umurezi w'abana be akabagira tafu minded ukamenya ngo mu buzima ushinga iryinyo kurindi iyo watsinzwe uba watsinzwe nkagufasha ugasubiramo ariko nimba nubigize umuco yego nicyo rwose ni ikintu ugomba kumenya ukarera abana bawe ukabaha indangagaciro zizatuma babaho igihe uzaba utagihari naho niho nutangira kubabwira hari abana bamwe njye mbibwira abakobwa hano ni nubona umugabo ujye umuzana mbanze mu gusuzumira hari umuhungu mwicarana hanyuma mwamara n'isaha imwe ugasanga nta kintu yakubwiye cye yakubwiye ubukire bwa papa yakubwiye imodoka za papa yakubwiye abana uyu nguyu ni fisa papa uyu nguyu kandi agiye gukora ubukwe uyu nguyu ni wa wundi uzarongora yagera mu rugo akajya kubwira ngo papa ngo mama yagiraga gutya bubake mu bushobozi bwo kubabo kugendera kuri wowe wowe ubatereho amababa ubabera umurizi icyo rero ni angaha cya mbere buriya abana bibiri yatubwira ngo n'umugisha twakuragije banderere bazavemo abagabo nyabagabo cyangwa abagore nyabagore so bikubwira ngo ni pepiniyeri y'Imana igomba kuvamo abantu bafite agaciro gakomeye cyane ibyo rero ni wowe uzigisha abana bawe ijambo ry'Imana ni wowe uzigisha abana bawe indangagaciro ni wowe z'urugo rwawe ni wowe uzabigisha gutekereza igihugu ntubagaburira uburozi tuba dufite ahangaha hanze ibintu by'ibirozi by'amoko ibintu by'ibirozi by'uturere byo ibintu ubona byaho bitari bigira ikintu kimwe bimwungura ahubwo biri mu muroge ukazasanga afite indangagaciro mbi byo rero ni ibintu tugomba kumenya ukaba umurezi w'abana bawe yego hanyuma ukabahesha umugisha yego turacyari muri byo biranga n'ubundi umugabo mwiza cyangwa ibyo mwanditse n'ibyo ngibyo bya ibi byose buriya nanze ku kereka iyo mfata igitabo nkagenda nasoma muri chapitre kuko byose birimo iyo tuvuze ngo umugabo inshingano z'umugabo zose buriya zirimo muri biriya byose dusubiye inyuma nagenda bikwereka ko zose ngambaza ibyo wumva byasigaye inyuma hanyuma ibyo ndimo gutekereza wenda byandi twahereyeho kare turimo kuvuga ngo hari byo sosiyete yari yarishyiriyeho ivuga ngo umugabo n'ugomba kuba yahashye n'ugomba kuba yagize gute donc ibyo tubisiga inyuma biveho oya muri cya kintu cyo kurinda urugo rwawe amakimbirane muri cya kintu cyo kuba umutwe w'urugo ugomba no kurinda urugo rwawe inzara ukarurinda ubukene ukarurinda ibintu by'ubujagari n'ibindi byose donc ibyo bintu byose ugomba kurinda nyine ushinga ibirindiro ibituma urugo rwawe ruba ruri byose ukavuga ngo ibi ni responsibility yanjye
ari kufatanije n'umugore kuko niyo mpamvu ndi bugarukiye kuri ka kantu twatangiriyeho ko kuba umutwe yego ugiyewe tukimariya na madamu ntabwo hari ubwo ngeranga kuvuga ibintu byacu adahari kuko njobora kumuvugira ibyo atashaka kumvuga twebwe yewe nari mfite trauma yo kuzagira umugore mubi noneho ariko Imana ingirira neza nabwo natangiye gutekereza ibi ngibi Imana ingirira neza wenda benshi baranabize inkunda kubivuga kenshi yarambwira ngo ariko mbere yo kumbwira ngo urashaka umugore mwiza wowe urizera kuri umugabo mwiza urashaka ko ngushyingira umukobwa uzakubera umugore mwiza uriyizera ko waba umugabo mwiza noneho ntangira gutekereza ntangira gukora ubushakashatsi ngo ndebe niki gituma ingo zimwe na zimwe zibambi nza gusanga no muri kino gitabo hari ahantu nabyanditse hari ahantu nanditse chapter ivuga ngo abagabo batayobora n'abagore badakurikira kubera iki hari abagabo bamwe bagera mu rugo ugasanga ntibindeba nta kintu yitaho ntayobora yego burya rero utayoboye uri umugabo ntibizagutangaza umugore nafata nawe narambiwe yego azafata vola gutware wowe umupasaje mu modoka kuko ntiwashatse kuyobora reka kuyobora ahubwo niba byagega binakunda bakabyumvikana kugaba kwambira tige sinshaka kuyobora namenyereye kuyoborwa namenyereye kurira mu biganza bya mama namenyereye kufata vola utware urugo ibyo byaba ari byiza nuwo yaba ari umugabo mwiza ko nibura wemeye intege nkeze yabyemeye aranabivuga ariko ikibazo hari abagabo ntiyakoze inshingano ze abujije n'umugore kuzikora ahubwo ugasanga ameze nka yambwa yari hamwe n'inka mu kiraro ngo bashyize imbwa n'inka mu kiraro bashyiramo ibyatsi none iyo ngajya kwirira ibyatsi imbwa ikayirya amazuru nk'igeza birambwira ati urumva tubyumvikane nyakabwana we nturya ubwatsi ariko nge nshobora kuburya reka nirira ubwatsi inyama zawe ziraza kuba ziza hanyuma rero hari igihe usanga umugabo yanze gusoza inshingano ze ntiyareka n'umugore ngo azikore icyo gihe rero biba ikibazo nibwo ni ngo zimwe zigeraho hari zijya zanga hari naho umugore wenda aba ari polite ari umunya agifite inyabupfura akabikora atabyeretse umugabo ariko nabyo mwazaganira kumva biramuvuna kabatirwa zigiye biramvuna kumva mba umugabo nkaba n'umugore nka nibaza ko nta n'umuntu utavuna eh biramuvuna na wundi umugabo muri bya bindi bavugaga bya kera bigomba kuguma ariko muri kino gihe nicyo bikwereka kwera ko ibyo umugabo ibyamuheshaga agaciro ibihe byabitesheje agaciro so ntabwo tugiheshwa agaciro ni kofi ibyimbye kari iyo umugore wayikurusha wowe ukazana kofi akazana isakoshi ntaho byahuriye ho uzanyaga kofi utwara mu mufuka azanye isakoshi kandi ibyimbye nayo ikaza ibyimbye urumva ni ibintu ubona ariko icyo gihe ntibibabuza ko iyo mwumvikana twaza kwambwira ati zana icyo gisakoshi shaka nanagufashe zana nkutwaze ukaba umugabo mwiza ukamukunda buri kintu cyiza cyanyu cy'abagore umugore wa mukunze n'imodoka yashobora kuyikwihera n'isakoshi ashobora kuyitera akabwira itwarira isakoshi gusa ujye umpake kose niho rero bigaruka cya kintu cy'umugabo w'umukunzi w'umugore we ariko ugoma no kumva yuko ndi umutwe w'urugo rwanjye ariko nkakunda n'umugore wanjye pasta umugabo ashaka gutuma urugo ruba paradizo umva urugo rwa paradizo ntabwo twa tukiri ku isi ariko umugabo ashobora gutuma urugo ruba rwiza ubundi ni nacyo ashinzwe ashinzwe gukora uko ashoboye urugo rukagenda ruva mu bwiza rujya mu bundi muri domaine zose kandi guhora utekereza guhora usenga guhora utumbiriye ko urugo rwawe ruba rwiza abana bawe bakamera neza urugo rwawe rukabona ibyo rurya rugatura heza rukagira umutekano wa byose umutekano w'imibanire umutekano w'imibereho byose iyo ni responsibility nk'uko ubona guverinoma ishinzwe imibereho y'abaturage no mu rugo guverinoma y'umugabo n'umugore ishinzwe imibereho y'abana n'urugo rwose so ugomba kubifatanya icyo rero ngiye numva ari ikintu abantu baganiraho gutyo umugabo n'umugore bakumva yuko buzuzanya ngiye nibyo nakubwiraga ngiye tukimariya hari ibintu twemeranije tubishyira ku murongo cya mbere nabwo atari ko buriya tuzaba dufite inzu yacu hari abahungu umukobwa ashobora kubaza gutyo kaba ngo umukobwa ngo ni materialiste ngo arashaka ibintu
burya ntabwo ari ikibazo cy'uko bashaka ibintu. Njyewe nabo ndabakunda. Wa muntu ugucarinjinga we ariko buriya wumva tuzaba dufite inzu yacu. Njyewe nagize umugisha icyo gihe nanjye nari mfite nyiri inzu. Wambereye umugisha n'ubundi yagombaga kumbera yari umutera mujinya. Yazaga mu gitondo. Ngize ngo yari umwana mwiza. Yari umutera mujinya. Yazaga mu gitondo saa 12. Pongo ku idirishya nakodeshaga. Njyewe we ni karame. Narinje kukwibutsa ko ejo ukwezi kuzapfa ngo ubu ntegurire amafaranga yanjye. Uyu mugabo sindamwambura. Buri kwezi ndamwishyura. Umwishyurira igihe. Kujya agomba kunyibutsa ko ukwezi kwapfuye ejo azaza gutwara amafaranga ye. N'ibindi. Noneho ngeze aho ngaho mbishyira mu masengesho yanjye. Mbwira Imana ngo mva mana. Umunsi nzaba mfite umugore uzandinda umuntu nkomangira ku idirishya. Noneho mpuye na fiance. Icyari gutera abandi bahungu umujinya gihe cyanteye umwete. Kamwe atari ko buriya wumva tuzaba dufite inzu yacu nk'abanisha. Inzu gusa. Ni inzu yo rwose. Kandi ubwo nari umwarimu. Urumva rero abantu bavuga ngo uriya muntu w'umwarimu. Iyo nzu azayivanda. Nyine umugore wanjye ntabwo uramubona. Ariko umunsi wamubonye uzabona impamvu. Yari afite abakiriya. Najyaga njya kumusura bari batuye hano Kicukiro yabaga kwa musaza we. Najyaga nza kumusura nkasanga imodoka zimeze nk'iziri muri parikingi ukagira ngo ni muri coffee shop. Oya. Ugasanga abahungu baricaye hanyuma nige wazaga nyine abandi baparikaga imodoka nka parika ibirenge. Aza mwicara. Urumva rero umukobwa nk'uwo ngo akubwiye tuzaba dufite inzu. Bavuga ati buriya barimo kungereranya n'abari abahungu nigeze nisuzugura. Abana nta inzu yo ntugira ikibazo. Icyo tuzayibona. Tuzayibona. Kandi koko twimariye tuyifite. Kandi byaje kurangira koko tuyifite tuyifatanije. Tuyifatanije. Mutarabana. Cyane twarakundanaga ariko. Hari nawe nyambibwira kandi ngo uwo mugobwa nteraga gurye. Oya. Yari afite umugabo mwiza. Bakamwira ngo bose yumukatira. Nkamusubiza amafaranga. Twarizeranaga dogo twatangiye twizerana tuzi icyo dushaka tuzi aho tujya. Hari n'ibintu byinshi twari twaremeranije. Kimwe muri byo twari twaremereje ko tutazaryamana tutarakora ubukwe. Kuremubwira nti ubwo turyamanye njyewe nkatiye nta kibazo nawe mfite. Bose wagenda uri umugore cyangwa wagenda uri umukobwa. Njyewe ubwo nzaguha agaciro tuzimariya tutararyamana. Cya kabiri ibyo ngibyo by'inzu twari twarabishyize ku murongo ko tuzimariya dufite inzu yacu kandi twarayifatanije. Dushyira ku murongo kugeza n'ibyo yazanye. Twakoze lisite ibyo azasanga n'ibyo nzazana tutondeka ibintu byacu nyine urumva twari serious. Mwari serious cyane. Gutangira gutya byose. Ariko twari dufite Yesu. Icyatumaga ibyo nubwo wenda mbivuge wenda ntihazabura abajene bazakurikira ikiganiro. Twajyaga twicara rimwe na rimwe ngumva nanjye nihebye. Abana bose ko mbona bariya bahungu. Hari igihe saa kintu urimo. Wowe buriya wowe ureba nabi. Bariya bose bafite imodoka bafite kashi ariko wowe ufite Yesu. Kandi njyewe ndashaka umugabo ufite Yesu tuzagendana. Ati we niyo bafite Yesu ariko uri muri risike. Ariko bariya bo rwose witurize nta konkira urimo. Ujye ushyiraho izina ryawe hejuru ushyireho utudomo hanyuma ushyireho wa cumi kuko hagati aho nta bandi barimo. Ndacyabimukundira n'uno munsi. Ndikumva rero n'ubu ngubu biryoheye kubyumva. Ihangane rimwe muzadutumire turi hamwe. Mana yanjye njyewe uzarota. Tugutere sitori nyine. Pastor tugana ku musozo rero w'ikiganiro cyacu turimo kugirana. Ikiganiro kiba cyaryoshye bigatuma tugenda tujya muri tufata impande n'impande ariko byose uko byagenda kose haba harimo uwo biri buze kuza kugirira umumaro. Nagira ngo mugire mesaje cyangwa ubutumwa muri buze kuza guha by'umwihariko abagabo bifuza kuba abagabo beza cyangwa se n'abeza nabo. Ngira ngo ikintu njyewe mesaje ya nyuma natanga. Icya mbere ni uko kuba umugabo mwiza birashoboka. Iyo ubitekereje ukabipanga ukabyumvikanaho n'umugore wawe akakubwira umugabo ashaka kuko ntabwo wempoza umuntu uwo uri we. Buriya umugore yagombye kukubwira ati ariko nifuza kunkorera ibi umugabo ashaka. Icya kabiri kwemera yuko tutaribuye. Buri munsi tugomba kugenda dukurana n'imyaka tumaze mu rugo rwacu. Uko ari mwiza umwaka ushize ntabwo ari kuzaba mwiza umwaka utaha kuko umwaka utaha ibintu bizaba byahindutse. Hazaba hari ibindi bihinyuza, hari ibindi bibazo. Ugomba kwiga kuba umugabo mwiza
imvura yaguye ukaba umugabo mwiza, izuba ryavuye ukaba umugabo mwiza, mu burwayi ukaba umugabo mwiza, mu buzima, mu bukire, mu bukene, kuko tubisezerana. Hanyuma izi nshingano twahoze tuvuga ukajya uzisubiramo ukumva ari izawe, ukanibaza uburyo uzisohoza, ukisuzuma. Ibi rero birashoboka, ariko cyane cyane nkarangiriza kuri iki: umugabo mwiza ufite Imana, umugabo mwiza wahinduwe na Yesu, umugabo mwiza ugendera mu mbuto z'umwuka. Ni nacyo nsohorezaho, mu mbuto z'umwuka. Kuko Bibiliya yatubwira ngo imbuto z'umwuka ni urukundo, ni amahoro, ni ibyishimo. Ukajya wipimira kuri izo mbuto, akaba ariko mu rugo rwanjye ni urukundo, se ndi umugabo utanga amahoro, ndi umugabo urema ibyishimo. Bagakomeza batubwira ngo mu mibanire yabo n'abandi ngo imbuto z'umwuka ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ukugwa neza, ni ukugira ingeso nziza, no kwirinda no gukiranuka. Ibyo rero bikubwira ngo mu buryo mbana n'umugore wanjye n'urugo rwanjye n'abo mu rugo rwanjye, harimo n'abakozi n'abandi, ese ngaragaza kwihangana? Ese ndi umuntu ugira ingeso nziza, ugwa neza? N'abakozi bantangira ubuhamya yuko rwose wakoze wakora kwa Rutayisire. Hari urugo abakozi bakoramo, mujye mumubona avuga hariya kuri pulpiti, hano mu rugo umena itasi bakaba baragukase, washiririza bakakuraza ubusa. Oya, ukagwa neza rwose, ukaba umuntu uguhesha amahoro mu rugo rwawe, urema amahoro, urema atmosfiya yayo yose uvuga yuko. Hanyuma imbuto ebyiri za nyuma bavuga harimo gukiranuka no kwirinda. Muri dirinzi zose ukaba umuntu uvuga ngo ya ntabwo nzakora amanyanga batazateza inzu y'urugo rwawe, ntabwo nzakora amanyanga abana banjye batazitwa umwana w'umuvu. Urakabona ibyago bikubwirira, ariko mukabwira ko ujye ugira kwirinda, ugire gukiranuka, uvuge ngo ngiye ukundi, sinshobora guca umugore wanjye inyuma, ndakiranuka. Iyo hajemo Imana, uko utumbira Yesu, hari indirimbo tujya turirimba uvuga ngo nutumbira Yesu uzasa nawe, itumbira Yesu uzasa nawe, uwo mugabo mwiza. Nuko nasoza. Murakoze cyane Pastor. Murakoze namwe. Mwakoze cyane ku kiganiro muduhaye, mwakoze kandi ku mwanya mwongeye kuduha. Imana ibahe umugisha. Ariko ubutaha mwazagize ikiganiro cy'abagore, mukatubwira umugabo mwiza, ahubwo abagore mushaka noneho abagabo tukajya tu. Yego, kuko ibyo ni byo. Hari igihe mwibwira ko mwadukoreye byiza kandi wenda atari byo twe twashakaga. Ushatse abagore bakakubwira, ahubwo twebwe tukajya tuvuga abagore natwe dushaka. Wa mugani. Iyo uzashaka abagore ukore pano, ubita ariko umugore mwiza asati ngo mbibabwirire abagore batangire kuba abagore beza. Hanyuma mukabaza n'abagore bakatubwira ati abagabo beza basa gutya, cyangwa ubashyire hamwe noneho utuye. Icyo gitekerezo ni icyo gitekerezo ndakiguze. Kadusenge Imana, turagushimye mwamana yacu. Iyi si turimo turagerageza kungura abantu ibitekerezo ngo twubake ingo nziza, twubake ingo z'umunezero, twubake ingo z'umugisha. Reka buri muntu wese wumvise iki kiganiro ukore ku mutima we. Buri mugabo, buri mugore, umutere umwete wo gushaka kubaka urugo rurimo amahoro, rurimo umutekano, rurimo ibyishimo, rurimo uburere bwiza ku bana, rurimo kuba icyitegererezo, rurimo gusenga no kubaha Imana, kugira ngo Umwami Imana nawe uze mu ngo zacu, twubakire ingo z'umunezero, twubakire ingo z'umugisha. Niba watwigije ngo nidusenge tujye tuvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, mu izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, reka ubwami bwawe buze mu ngo zacu, ubwoko bwawe bunezerwe. Kuri mu izina ryawe dusabye Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane Pastor. Murakoze cyane namwe.